clise turakuzwaho avanze imwe ku itariki ya kane z'ukwezi kwa gatanu kirizaho muri canada ihimbaza umuhire maria leone paradis maria leone paradi yabukiye mu karere ka akadiya muri canada muri provinsi ya kebeke nyuma yashinze umuryango w'abikira bitwa reputite seud cente famille ababikira bato w'umuryango mutagatifu umurimo bakoze cyane wari wo kureraba urubyiruko cyane no kwita ku basaseredoti bashaje kubaba hafi no kwitanga nyine muri ubwo butumwa bwo kuba hafi rwose y'abo basaseredoti bakorera imana yitabye imana ku yatatu z'ukwa gatanu mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na kabiri maze agirwa umuhire na papa yohani paul wa kabiri muri mirongo inani na kane ibi rero umuhire mbere yarewe n'iparadi inkongi uri mu rwego rw'abahire tuba dushobora kumwisunga ndetse tugasaba n'ibitangaza mu izina rye kugira ngo ashobore kujya mu rwego rw'abatagatifu umunsi usanzwe rero turahimbaza amasomo ibya mbere mu itariki byakozwe n'intumwa umutwe wa munani umurongo wa mirongo irindwi ku mirongo munani zabiriya mirongo itandatu na gatanu baratubwira ngo isi yose ni isinga izohoraho isi yose ni isinga izohoraho maze irate ubuhangange bwayo kuko ibikorwa byayo ari indahangarwa ni kwa yohani umutwawo wa gatandatu mirongo itandatu na gatandatu kuri mirongo ine ibyakozwe n'intumwa nk'igitabo ikumenya kutwereka uburyo eee roho w'imana wari umaze guhabwa inkumazinagasaniye zu kirisitu yari ahanganye na ruhumvi agomba kwirukana mu bantu cyane cyane ahereye ku bitwaga abayobozi icyo gihe bumvaga ubutwari bwabo ari ugutoteza abemera kirisitu abakunda kirisitu n'abamwamamaza igihe rero kirageze sitefano arishwi yishwe nabi cyane tomwicisha amabuye maze haduka gutoteza abitwa abakirisitu bose icyo gihe rero ngo baratatana batatanira imihanda yose mu ruhande rumwe hari abari kuri kwa rya kirisitu kugeza uwo bashobora kuripfira mu rundi ruhande hari abari kurwanya kirisitu barimo na sauri waje kuba petero nako waje kuba waje kuba Paul mutagatifu baratubwira muri iri somo ko yagumyaga guteza akavuyo afata abantu ashyira mu buroko abagore n'abagabo bose akajugunya muri pirizo nta kindi agambi uretse gusa kugira nabi ariko sauri yumvaga ari kurwana ishyaka ry'imana akumva ngo abo bandi ari abahakanye hakurya hari umuntu ugomba ushobora kumva na we arwanira ishyaka sinzi icyo cyo akaba yakumva yajya no muri gahunda yo kwica abantu no kubatotsa no kubagira nabi uko bimva nyine ko afite uwo ari kurwanirira nyine ubwo ni urundi ruhande noneho abatata mubabandi bakiriyeho mutagatifu bakaba barimo imbaraga z'imana mu gutatana kwabo ngo aho banyuze hose bakagenda bavuga ibitangaza by'imana bari gutatana ariko bazi ko bari bukuri bari gutatana kubera kwicwa ariko ntibashobora guceceka kuko bazi ko ukuri kwigaragaje urupfu rwatsinzwe n'izuka kiriritse yaratsinze no kumwamamaza ni ngombwa gutotezwa ukagumya ko ingoma y'imana biratangaza cyangwa biranababaza kubona wenda ahubwo hari n'igihe usanga wenda hari n'utinya izina rya ryawe nta n'ugutoteje nta n'ukubwiye nabi ariko ubwawe urarebyeye ugahita ugabikuraho ijambo ukavuga utirekana ntabwo undi buvugeyeza ahangaha ndikureba nkabona abantu usize ineba banyura cyane batamwemera cyane ntitwemere cyane cyane abo mu yandi madini niba ntawe ukubujije kuvuga ijambo ry'imana tekereza ko abangabo barivugaga kandi ari no mu bihe byo mu bitotezo urabona utahita ufata ariko ntagarukira aho ngaho hatowe abarindwi waje kwita nyuma ngo ni abadiakoni hatuwe abarindwi uyu sitephano umaze kwitwa muri ngabo barindwi icyazira kandi ni uko yamazina rya yezu abantu bo mu bayahudi basanzwe bakamuburanya ariko ntibashobore ku muganza ariko uruhuye imana n'uwo bwose sitephano amaze kwitwa muri abo barindwi hadutsemo undi uwadutsemo yitwa philippe philippe uyu nguyu tugomba gutandukanya n'intumwa philippe wa wundi twahimbaje ku munsi w'ejo philippe uyu yatewe muri bariya barindwi urumva nyine ko batewe muri ba bandi bavugaga ikigereke bakomokaga mu bayahudi ariko mu bugereke cyangwa mu bihugu bikigereke noneho bamutora muri abo ngabo igitangaje rero ni uko imana ihise imukoresha nawe ihise imukoresha ahubwo yimuhaye impano idasanzwe impano yabwa kuguruka bimuka roho imana akamutwara yagiye kubona akabona abuye ruzaremara aragiye aguye muri samariya akavuyongera akagenda akagwa ahandi hantu hose agenda yamamaza ijambo ry'imana aho anyuze yakwigisha ngo abantu benshi cyane bakamusanga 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 kubera iki bakamusanga kubera ko ijambo yakora yavugaga mu kwemera kwe imana yaryuzurishaga ibitangaza yakoraga abarwayi bagakira inkomere zikagenda impumyi zikabona noneho mu mujyi hose ngo hagakwira ibyishimo mu mujyi hose hagakwira ibyishimo ukwemera kwaba kirisitu ba mbere tugomba kuranga natwe ibikorere byacu imikorere yacu tukaranga n'ubuzima bwacu ibitangaza byinshi ntibikorwa kubera ukwemera guke kwacu abantu benshi ntibahinduka kubera ukwemera guke kwacu abamaze ivanshi tugomba kwireba tukibaza niba nta ruhari dufite mu gutuma imitima ya bamwe inangira ntishyurebwe intungamubiri yakira ijambo ry'imana binyibya impamvu mbivuze ni uko bigaragazwa nyine n'umwitwariko w'abafarizayi n'abanditsi imbere ya izu kirisheho imbere y'igitangaza yari amaze gukora cyo gutura imigati akabahereza ndetse igitangaza cyari cyo kugendera hejuru y'amazi na byose bari bayibonye ariko kugira ngo bemere ahubwo bagenda barushaho kunangira iyo zihari kubabwira murashakisha imigati iyo ngiye abantu barya bakarenga bagapfa ntubiya nige mugati utanga ubugingo unsanga wese ntazasonza ibaho n'unyemera ntazagira inyota bibaho ijambo gusanga yezu no kwemera birajyana kwemera ku mukilisi uzi kuvuga ngo mu mutwe nemeriwe cyangwa nemera biriye twemera mu mukilisi nukwire ku irungu wo wemera kugira ngo abe ariwe ukiyobora kugira ngo abe ariwe ukora byose muri wowe aratubwiye hariya ati uzaza nsanga ntabwo nzamujugunya hanze usanga kirisitu ntabwo amusubiza inyuma icyamuzanye mu ijuru ni icyo ngicyo nyine kugira ngo ashakashake abantu kandi umwemerera wese nawe ashobore kugira ubugingo kandi akazamuzura ngo kumusimperuka ngo icyo datashaka ni uko ubona mwana wese akamwemera yagira ubugingo bwiteka maze nkazamuzura ku munsi w'imheruka abigishwa ba abaye zombi kubitse bari barahageze noneho bakemera umwana w'imana kubera kumwemera bakemera n'ijambo rye icyakurikiragaho ni uko ibitangaza byikora uko uba umaze kwemera ijesu kirisitu n'ibirenze ibigaragara byose arabishobora rero twibaze nyine mu kwemera kwacu kuko abantu benshi bavuga ngo turemera ari ugasanga ari mu mutwe mu buzima busanzwe tukaba ahubwo dushobora no kubangamira n'ibitangaza by'imana nagasanga tubwira uno munsi ngo tube twire kure nk'uko filipo uyu nguwo mu ba muri barindwi yirekuye twirekure nuko stefano yirekuye tumenye neza ko hadashobora kubura abakiri mu cyiciro nk'icya nk'icyasaburi bo kurwanya abamamaza kirisitu ariko twaba tuzi ko amaherezo ngo amakirisi ari izatsinda twisabwe mubyeyi bikira mariya kwezi kwe kwa mweguriwe kugira ngo ni ukuri atuvuganire aho ukwemera kwacu kuba guke nibura dukomezwe n'ukwemerakwe ibitangaza bikorwe nimara gukorwa ukwemera kwacu kurushaho kuyongera imana ibaha umugisha